Yeyo, reka nguhe ikaze nanone wamaze gukanda kuri subscribe hano kuri Joshua TV. Imana igumusha kuri byinshi ugoma uduhereza muri aya masaha. Ino ni shampiyona, umunsi wa cyenda ukomeje kugenda ugora abantu benshi cyane, ndetse ano makipe menshi ari kugenda agorwa cyane n'amakipe matoya cyane. Uyu munsi hari hatahiwe yitwa ikipe ya APR FC. APR FC kabisa yari yamanutse neza cyane, yaje kwitegura AS Kigali, dore ko iyi match AS Kigali yari yayikaniye cyane, nubwo abafana batinjiye ari benshi, ariko byaje kugorana. Nk'uko bisanzwe, abafana batangiye kwinjira ku isaha y'isaa 10, ubwo stade i Nyamirambo, KPS, Kigali Pele Stadium, yari ifunguye, ariko ndebera uko bije kuba bigenda, bije kuba byagorana kabisa muri aya masaha. Ikipe ya APR FC yo imaze kunganya umukino wa AS do Kigali, kandi vuba aha ngaha ku itariki 2 aho izacakirana ikipe ya Etincelles guturuka mu karere ka Rubavu. Uno munsi rero ije kuba yanganya umukino wayo na AS do Kigali. Igitego cyaje kwinjizwa n'umugandekazi, umugande aba ariwe uza kuba yinjije igitego cyabo cya mbere, nubwo baje kugorwa cyane na ekipe y'abahungu ba AS do Kigali, bije kurangira banganya, dore ko ino ekipe kandi ya APR FC ije kunganya ikaba ifashe umwanya wa kabiri, yeho umwanya wa mbere akaba ikiyobowe nawo iri kumva mu mateka, iri kugenda ivuga ati bimeze bite. Uko byaje kugenda rero, ino ekipe ya APR FC ibashije kuba yaza isimbuza bamwe batumvikanyeho cyane, dore ko uwitwa Mamadou Sy n'uwitwa Ouattara baje kuba basimbura, ndetse na Iraguha Haji baje kuba bagorwa n'ikibuga cyane, dore ko baje kuba bajya mu kibuga bigoranye cyane, dore ko abafana bo batashye batabyumva: ni gute ekipe ya AS Kigali yo yananira, dore ko mu nkera ino ekipe yaje kubatsinda match yo kwishyura, ndetse match kare ebyiri, aller na retour. Reka tubivuge gutyo ko hari mu nkera y'abahizi. Ino ekipe ya APR FC ubwo yari ifite kuba yategura igikombe cyari cyiswe inkera y'abahizi, dore ko baje kuba bagitakaza, ariko ikipe ya AS do Kigali n'ubu ngubu baracyakomeje kugenda basuzugurana. Ese ninde uzaba wigize angana? Reka nkubwire ngo it's Joshua TV Rwanda. Imana iguha umugisha wo kuba umeza kubana natwe, bana natwe kabisa, nubwo abafana mutashye mutishimye, ariko ciao ciao, umugoroba mwiza.